Amena. Mana yacu habwa icyubahiro. Mana yacu ishimwe cyane kubwo gushoboza abaririmbyi, kubwo gushoboza abakristo muri rusange. Mana yacu reka ihabwa icyubahiro. Tugiye kuganira akanya gatoya. Ndabona amasaha arimo ari kugenda, ariko ijambo ryo tugiye kuganira katumanze turisome mu gitabo cya Timoteyo ya kabiri, ibice ni 2, umurongo wa 3, kadusome imirongo 3 gusa. Timoteyo ya kabiri, ababonye Timoteyo niyo twabonye, kadusome mu izina rya Yesu. Uje wifatanya nanje kwihanganira imibabaro, kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Kane, ntawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubugingo, ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. 5, kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino, tahabwa ikamba keretse arushanyijwe kuko bitegetswe. 6, umuhinzi uhinga niwe ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto. Amen. Data, turagushimira kandi turaguhimbaje, tugushimira neza ndetse wamugira neza, kuko uri Imana igira neza, kandi kuri Imana Data wera ishoboza ubwoko bwawe. Mana, nukuri Data udukunda, mbere ya byose nje uhagazanga ndi umunyabyaha. Ndagusabye kugira ngo mbabure ndetse wamugira neza. Ndagusabye Data udukunda kugira ngo umwuka wera umanukiremo ndetse mu Imana yera. Data wera nukuri arunkoresha Mana mbere ubwoko bwa ndetse mu Imana yacu, ugira icyo ukora ndetse wamugira neza. We fasha ubwoko bwa Imana kandi bababarire Mana, uhereze amatwi yo kumva Data udukunda ndetse Mana ikomeye abari bo bumvisha, kuko ndetse mu Imana yacu ntacyo twakora tutagufite ngo gishoboke Mana, abo dushozwe nawe. Reka kanya kugiye kumaranga Data ubane nanje, kandi umfashe undinde satani n'imyambiye, undinde ingabo ze, undinde Data dukunda imyuka yose Data dukunda, kugira ngo arunshoboza ndetse wamugira neza. We gusaba no kwaje kurira n'ukwawe, usabye ko Imana itanga amahoro n'umugisha nyine muza Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amena. Ijambo tugiye kuganiraho uyu munsi nivuga ngo kwihanganira imibabaro. Wenda abatanzi amazina ni Ubanje Ponsiano. Mwagerageze mwakoze cyane, kuko wenda mwagerageje kwegera mushiki wacu akaza kugira mu musobanurire, nawe Imana imugirire neza. Amena. Ijambo tuwaganira uyu munsi ni ijambo rivuga ngo kwihanganira imibabaro. Muri aya majambo tumaze kumva muri iki gitabo cya Timoteyo yabanye na Paulo cyane, kandi Timoteyo yari umuntu wabaga bugufi bwa Paulo, ariko Paulo nawe akamwigisha amubwira yuko akwiye kwihangana, akihanganira imibabaro, kuko nyuma yo kwihanganira imibabaro ni ngombwa azagira ate, azanesha. Haleluya. Rero yatanze muri aya magambo harimo ingero 3 twasanzemo. Harimo umusirikare, habamo umukinnyi, habamo n'umuhinzi. Haleluya. Aba bantu bose uko twabumvishe muri iki gitabo cyangwa se muri aya magambo, harimo insobanuro zikomeye zihura n'imibabaro, zihura no kwihangana kutorosha. Ndatangira ku cyambere havuze ngo uje wihanganira imibabaro. Haleluya. Kwihangana imibabaro ni ibintu bikomeye. Kampere kuri iki ngiki cy'umusirikare, sinabaye umusirikare ariko ndi umusirikare. Haleluya. Sinabaye umusirikare ariko ndi iki, ndi umusirikare. Turi kujyana. Ndi umusirikare, ntago ndi umusirikare wo gufata imbunda y'icyuma, ahubwo ndi umusirikare wo gufata iki. Haleluya. Ndi umusirikare wa Yesu. Haleluya. Ndi umusirikare wa Yesu. Niba ndi umukozi wa Imana, niba uri umukristo ukabukorera Imana, nawe uri umusirikare. Aho uri umusirikare, menya ngo uri umusirikare wa Yesu Kristo, kuko umusirikare ni ngombwa agiye ahura n'ibibazo bitari bimwe. Nibyo giye kubaganiraho muri aka kanya, kugira ngo tumaze turebe urugero rw'umusirikare. Umusirikare iyo agiye kwiga igisirikare, ahaguruka mu rugo amara amaze ko agiye kugira ate. Haleluya. Ko agiye kugira ate.
ko agiye ku gisirikare. Igisirikare iyo agiye kukigeraho ahabwa icyuma cyitwa siraha. Haleluya. Siraha mu yandi magambo ngo nta byishimo biriho, ahubwo ni ugutwara n'iki? Umubabaro. Iyo rero umaze kugera kuri kiriya gisirikare, ni ngombwa umanza kwiga ishuri ry'umanza kwiga ni iryo kugukuramo ikintu cyitwa icy'umuteto. Haleluya. Mbese ni nguko ubona umuntu wamuhaye umuti wo kunya, ibyo munda byose bibi byose bikagira bite, byose bikavamo. Hanyuma byamara kuvamo agakora iki? Noneho ugasanga munda hareze, nta kintu kirimo. Rero niyo mpamvu umusirikare ne iyo amaze kugera ku gisirikare batangira kumwigisha mbega gutagaciro. Haleluya. Arakubitwa, ahamagarwa gakeya, ntatinda akaza, uzi no guhamagarwa akagera aho ngo watinze akagira ati agakubitwa. Haleluya. Akagenda agakoreshwa ibintu bibi. Mbese umva ngo sinzi ngo niba kwita ngo nibaro kuviringita nibaro kugira ute, akigaragura ahantu haba akarara habi. Haleluya. Akarara habi, imvura ikagwa, iyi mvura yose iri kugwa ko muri kuyireba, ari hariya hanze, ari hanze. Niba ari ku burinzi babyo ngucunga ahangaha, nta kuhava, nta guhaguruka, ni ukubaho ngaho. Ari imvura imusangaho, ari izuba rimusangaho, aho hose ni ukukwera iki? Ni ukwemera itegeko ryo yahawe nande, ryo yahawe na shebuja, ryo yahawe n'uwamwanditse. Haleluya. Sinzi hari ahantu nigeze kugera mbona ahantu hari igishanga cy'icyondo, mbega cyarabaye icyondo gusa. Nabandi ariko ibyo ari byo byose ahantu hari imvubu pe, ariko waje kumenya ntago zari imvubu, ahubwo bari abasirikare banyuragamo bari kubakoresha iki? Amafunze cyangwa se bandi bari kubakoresha kugira ngo banyure muri icyo cyondo, mbega bakivogere. Kuko mu gihe cyose cy'umwanzi azagutera agusanze ku nzira, agusanze ku gishanga, aguzashaka inzira nziza, ahubwo uzananyura hehe? Haleluya. Uzanyanyura hehe? Muri cya gishanga, muri cya cyondo. Niyo mpamvu umusirikare akababara, agafatwa nabi, akabaho nabi, ariko iyo igihe kigiye kugera, haleluya, akamara kuzamuka, ari muri ya mibaro, akamaze kuva muri ya mabaro, akomeza azamuka ipeti, noneho akazaza gukora iki? Akazaza kuba umusirikare ukomeye, akaba majoro cyangwa akaba kapiteni. Aho ngaho abafite iki? Abafite abarinzi bamurinda. Turi kujana yemi, yongera kwibuka bya ndibyo byakorerwaga, ntagongera kubyibuka, kuko hari abamaze kubona iki? Abamaze kubona abandi bo kumurinda cyangwa se undi wo kumucunga. Imibabaro yose abagize ati abayibagiwe. Haleluya. Umusirikare nyamusirikare ntaharanira iby'abaturage, ahubwo arabirinda. Amena. Agira ate bagenzi? Arabirinda, ntabwo agira, kuko yigishijwe discipline cyangwa yigishwa kugira ngo arebe, acunge ibyo ari kugira ate, ibyo yahaye byo kurinda cyangwa se abo yahawe no kurinda. Reka nkubwire, musanga kenshi na kenshi hari abasirikare mbese wenda urugero bava ko nko kuri shebuja bakagenda bakigumura, ariko iyo afite discipline cyangwa se iyo afite ubwigisho bwo yigishijwe, ahora ari maso, arinda igisirikare cye. Haleluya. Ntageneshwa no kwambura. Reka turebe wenda abasirikare bamwe bigeze kuva kuri shebuja cyangwa se wenda bari kumwe n'ubayoboye, ariko noneho ahantu ho bageze. Ka turebe muri Bibiliya, turebe muri Samweli ya mbere, ibice Samweli ya mbere ibice 25. Samweli ya mbere ibice 25, hagira udusubira ku murongo wa 4 ageze ku murongo wa 8. Turebe abasirikare nubwo zari inyeshamba ariko zari zifite discipline. Amena. Zari inyeshamba ariko zifite iki? Zifite discipline. Wahabonye na dusomera. Dawudi yagiye mu ishyamba. Dawudi yari umusirikare, yagiye mu ishyamba ari guhunga Sawuli. Sawuli ari kumuhiga, aja mu ishyamba, cyangwa se aramaze kwigumura kuri Sawuli. Yego. Yumva ko Nabali ari gukemuza ubwoba bw'intama ze. Umva inyeshamba zitari zifite ibyo kurya, ariko noneho uze gutega amatwi waza kumva izo nyeshamba zagendaga discipline.
bike Dawudi atuma abagaragu be abasore 10 mbega beza nkuko mwaze muri kuraba bano basore bari gusimbuka hano abo bari abasirikare ba Yesu yego ati nimuzamuke musange Nabali mumunda mukirize mumanze mumusuhuze mubwira mukire muti Nabali yari umukire kandi yarafite amatungo ariko noneho ziranyeshamba zikabana nayo matungo tiziyakoreho. Haleluya. Yego. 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 Haleluya. Haleluya. Urumva inyeshamba ziri kumwe n'abashumba zikabana n'amatungo ntabwo zifite ikindi cyo gukora ariko zikabana n'abashumba zikabana n'amatungo afite nyirayo zikabana n'amatungo mbega yo zitogira ngo reka zigene zije gufata n'akantu gake. Inyeshamba zifite discipline. Haleluya. Umusirikare watojwe, umusirikare wigishijwe isaha yari yose ahari abarinda iki abarinda ubusirikare bwe. Yego. Bari kumbera umugisha. Haleluya. Bara abasirikare nta kindi kintu Dawudi yarabye ati nimugende mumusuhuze neza mumuramutse neza yuko bega nk'amahoro abe muri we amahane n'amahoro atariko nyaboneka we amashumba abasirikare banje cyangwa se we n'ingabo zanje zabanye n'amatungo yawe zira nta n'umushumba wawe wigeze agira akantu kazimiza cyangwa se wenda agira ikintu cyakorwa ahubwo n'amatungo yawe twararebereye ariko nawe niba wumva yuko twakubaniye ni ikiri bukuvemo wenda kaba icyakuvaho cyose ukara wenda iri kuva mu kanwa mbese iryo uri butugenere niryo turi bwakira. Haleluya. Umusirikare nyamusirikare ahora afite discipline ye yo kwirinda ahora afite discipline ye yo kugendera ku itegeko rya shebuja ariko Nabali sinshatse gukurikira ibye wenda tuzabyumva nyuma. Nababwiraga ku musirikare wihangana washonje ari mu matungo asonza ari kureba ko yagenda agafata ibyo kurya cyangwa se ko yagenda agafata n'inka cyangwa se n'intama akayambura ariko ntiyabikora kuko afite kukirite kurinda ubusirikare bwe ari mu mubabaro ariko ntashaka kugira ngo agira ate waje kurya iby'abandi ahubwo arinda iby'abandi. Haleluya. Uwo umusirikare nyawe ahora buri saa yose umwenda we awambaye niba agiye ku gisirikare agahora ari tayari ntahindura ngo yambare igisivili ahubwo anambara iki anambara igisirikare. Niba babwiye ngo uyu munsi turajya ahantu bunaka turagenda twambaye dutya nuko nguko niba ingofero ari kuyihengeka nta kugira ute nta kuyambara utya ahubwo ni ukugira ute ni ukuyihengeka. Haleluya. Kuko ari discipline y'iki ya gisirikare ahura n'imibabaro akarwana n'imibabaro akarara nabi akarya nabi akemera akabiki akaba discipline akahagara kuri discipline ye. Amena. Uwo ni umusirikare. Ni umusirikare w'iki? Ni umusirikare w'igihugu. Uwo ni umusirikare uyobora uri kurwanira igihugu. Ariko noneho uyu munsi turi ku basirikare bande ba Yesu. Umusirikare wa Yesu ni ugwe guhagarara kuri discipline ye agahagarara mu mwanya we agahagarara atareba ibyundi agahagarara adakene adashaka iby'abandi ahubwo agahagarara mu mwanya we wa gisirikare agahagarara mu mwanya we w'imibabaro ye agahagarara mu mwanya we wo kumenya ngo niba baye none ariko azagira ate. Haleluya. Azava mu mibabaro. Umubabaro ni w'igihe gito n'umushindire mu bayirimba kare umubabaro ni w'igihe gito ni umubabaro urimo akakanya ni w'igihe gito kuko numara kuzamuka umubabaro wawe uzashira. Haleluya. Uwo ni umusirikare udakenera ibyundi. Uwo ni umusirikare nirwo rugero namazaga kubahereza rw'abasirikare bahura n'ibikomeye imvura hanze ibiri kumusanga hanze ni byinshi ariko yumvira iki yumvira itegeko rye rya gisirikare. Haleluya. Nababyiye ingendo 3 tuvuye ku musirikare akabaro ke ariko amaze kuzamuka amaze kuba koloneli cyangwa se amaze kuba majoro agera aba escort ibi akagera gutegeka ati mugende muje kurara hariya
ntabandi muje kurara hariya nawe akarara yicaye aryamye neza, kuko yamaze guharanira iki? Yamaze kuharanira ubukuru, arabubonye. Ararindwa rero, ararindwa, agatekerwa, akarya neza, akaryama neza, bitewe nuko yamaze guharanira iki? Intsinzi. Yaratsinze, yabonye umukuru. Katuje ku mukinnyi, umukinnyi mwiza, umukinnyi wumvira shebuja, akumva mbega akagendera ku byo koca mutegetse. Ngira ngo hari uwo mukinnyi igihe cyose ahora agira ate? Ahora afite ibyiringirwa. Turi kujana abagenzi, ahora afite ibyiringirwa, kuko ntabwo anyuranye na shebuja, ahubwo anyuranye n'iki? Anyuranye n'itegeko rya koci, ati uyu munsi murakina dutya, turakina dutya, tugomba kugenda dutya, tugomba gukora dutya. Aho ngaho niho tugira dute? Niho turi butsinde. Ariko umukinnyi upfa kugibuga, apfa kwiruka uko yiboneye, akava nka hano kuri gol ugasanga ageze iriya kandi bidategetswe. Ese none baki uw'inyuma wazakora iki? Uwo ngo abatari umukinnyi n'utsindisha n'abandi. Haleluya. Umukinnyi wese aharanira kugira ate? Kugira ngo atsinde. Kujana abagenzi, umukinnyi wese yamaze kumvira amategeko ya shebuja aharanira kugira ute? Aharanira gutsinda. Ariko atsinda ayamaje kuja mu mibabaro, baramutega akagwa baho kamuvuna, akemera akagira ate? Ariko umubabaro iyo umaze gushira ntusanga nawe batsinze, ugasanga igikombe arakibonye. Amena. Tugiye ku muhinzi wa gatatu. Icya gatatu, umuhinzi arababara. Umuhinzi arababara, ahinga babara, abikora babara. Umva, imvura imusangayo, akabikora babara, akabikora mbese akemera, akagenda agakora uko ariko kose kugira ngo azabone iki? Azabone umusaruro. Amena. Ariko amaze kubona umusaruro, ngira ngo hari yamaze guhunika imyaka, imaze kugira mu ntuza mu rugo rwiwe, aho ngaho bakibuka imibabaro ni uw'igihe gito. Amena. Iyo amaze kweza rero, aho ngaho niho agira ate? Niho abamaze gukora iki? Niho imibabaro yose ibishize. Rero tugomba kwihanganira imibabaro, kuko umubabaro ari ugihe gito. Umuhinzi arahinga akababara, umukinnyi agakina akababara, umusirikare akaba ku gisirikare akababara, ariko igihe kiragera akanesha. Tuvuye rero muri izo ngero ko zibabwiye ko ari 3. Tugiye noneho ku musirikare nyawe wa Kristo. Tugiye noneho ku muhinzi mwiza uharanira kugira ngo azabone iki? Azahabwe ikamba. Umukristo nyawe ugira ukubitana n'ibibazo, ibibazo by'umukristo akubitana nabyo, uburwayi nabwo buraza nabwo bugakora iki? Bukakuteza imibabaro. Amena. Ukaza umukristo akaza agahura n'ibibazo bitari bimwe ngo bakamuvuga, bagomba kukuvuga uko utari. Mwene data avuze ngo atera haleluya, ngo bakamuza haleluya zawe nazo zigize zite? Zaziturambira. Waziteraga zikarambira, uwo zarambirwaga ni wa wundi ugera mu kibuga agapfa kwiruka gusa. Ni wa wundi ugera mu gisirikare yumva urusasu rumuvugiyeho agatangira akavuga, agakuramo imyenda agashyira hariya akiyirukira ati ibi nje simbirimo, naje ntabigize. Uwo ngo ni wa wundi urambirwa n'umurimo wagize te uwo yagiyeho atawushoboye. Umurimo wose uri gukora, menya ngo urugura n'imibabaro. Umurimo wose uriho uzahora no kuvuga. Umurimo wose uriho uzahora no gutuka. Umurimo wose uriho uzahora no kurwara. Haleluya. Reka turebe Yubu, ibice 2:7. Yubu yari umukozi w'Imana, yaritunganiraga Imana, ariko noneho agerezaho akubitana n'iki? Imana igezaho iramwitegereza, iramureba, ahasigaye Satani atereka nkwereke Yubu. Rero akubwira weho mu Kristo uri guhura n'uburwayi muri kino gihe, reka tukwereke urugero rwa Yubu. Yubu nawe yari umukozi w'Imana, yakoreraga Imana, yakoraga iby'Imana ishaka, ariko none ikigeragezo kimugeraho cy'uburwayi. Nenda kukubwira yuko imibabaro igomba kukugeraho byanga byakunda, nubwo mu Kristo, nubwo umeze ute, imibabaro uzanayibona. Soma Yubu ibice 2:7. Haleluya. Haleluya. Mugira ngo Yubu ntabwo yari umukiranutsi? Ese ubu ntabwo yari umukozi w'Imana? Rero reka mukozi w'Imana nuhura n'uburwayi utangira uboroge ngo nje ngo nazize iki? Yubu yazize iki? Yubu yahuye n'ibibazo ari umukiranutsi,
nawe rero menya ngo uyu munsi wa none wahura n'imibabaro ugahura n'uburwayi, kuko uyu nawe yahuye n'uburwayi, nawe uburwayi kwa kanya bwagira ate bwakugeraho. Rero menya ngo igihe cyose cyuri hano muri iyi si imibabaro kumwe nayo. Reka turebe ngo bamvuze Matayo. Reka turebe muri Matayo, uje uvuga ngo bakuvuze, uje wibuka niwo bamanje kuvuga. Reba muri Matayo ibice 12:24. Matayo 12:24. Niba bakuvuga uzamenye uwo bavuze ko yabaye muri iyo mibabaro yo kuvugwa. Yego yego keretse nde haleluya. Yesu kugira ngo yitwe Zerubabeli mukuru w'abadayimoni, ese noneho we uri iki? Haleluya. Ngo reka bakuvuge. Yesu ko bamuvuze se ngo ni umudayimoni, ari umwana w'Imana, yaratumwe n'Imana, ari Imana, ariko bamwita iki? Bamwita dayimoni. None nawe ngo bakuvuze, reka bakuvuge. Acha basema batafanya nini? Batachoka. Abakuvuga ntago zabuza kuvuga, kuko uyu munwa bawushire uhiki kukuvuga. Niyo bavuze ngo uri umusambanyi udasambana, reka bagire bate? Reka bivugire. Yesu uzababuza kuvuga. Niyo bavuze ngo uri umusinzi udasinda, reka bagire bate? Reka bivugire. Yesu niyo bagize bate? Niyo baramuvuze. Haleluya. Ngo baranyanga, reka bakwanga, bazakunda de. Banze Yesu niyo bazakunda. Reka turebe Mariko 15:15 umurongo wa 29. Yego. Abahisi bagira bate? Haleluya. Abahisi ngo bagira bate? Abahisi bagomba kugutuka nta butazi bakagira bati bakagutuka batakuzi. Haleluya. Igihe kimwe n'abandi mu nzuza ndi mu rusengero ndi nko hepfo, noneho abantu batama ngo dore kaga kanisa kamututse, ngo none ngo akangaka ko karagiye. Nicayemo ndimo, ariko ngo dore ngo kaga kanisa kiki karakanje se. Itoro ntago ari iry'umuntu, itoro ni iry'iki? Ni iry'Imana. Haleluya. Ngo besiga abangaba none ngo bazigeza kuki ngo akangaka kararabagwaho tungo byanga byakunda. Ubwo bari kwiruka, bari kuja mu gikanisa kingana n'icyo, bari kuja aho biti Karambi, ariko twege ntabwo twari twubaka amatafari, ariko ngo dore ngo kaga kanisa kawa mututse, ngo none ngo akakaragiye bakagutuka ubyuzute. Umva. Haleluya. Yesu nawe abahisi bagiraga bate? Baramututse, abandi bamuciraho. Haleluya. Washoje. Haleluya. Utazatangara ugatambuka bakaguhima, bakakuzunguriza imitwe. Na Yesu niko babyagenze bagenzi. Komera. Baravuga ngo yego da ngawe ikize. Amen. Amen. Utazagira ngo abantu bazakureka kugusanga mu kagahuri ngo bareke kukuvuga. Bazanakuvuga, niba bari bazanakuvuga, ariko sibo Mana, sibiki, sibo Mana. Reka bakwanga, na Yesu baramwanze. Reka bakuvuge, na Yesu baramuvuze. Haleluya. Niba kuvuga ahubwo uze witera hejuru maze wishime, uvuga ngo reka ibyo murimo byose uyu munsi ejo ndagira nte, ejo nzabisoza. Haleluya. Reka twikomereze, narindi kubabwira ku mibabaro, twihanganire imibabaro. Imibabaro y'iki gihe ni imibabaro y'igihe gitoya. Reka dukomeze. Niba noneho wangwa ukangwa burundu, Ajya 14:65 twahasomye bagenzi. Mariko 14:65. Ngo bamwe bahera ko bagira bate?
utazabona umuntu aguciraho isi nk'uyu ngo nagira nde koko na Yesu bagize bati bamuciyeho ibipfunsi uzabikubitwa. Haleluya, haleluya. Twihanganire imibabaro, Yesu nawe yihanganira imibabaro. Ihanganire ibigeragezo, Yesu nawe yihanganira ibigeragezo. Ihanganire uruvugo, Yesu nawe yihanganira uruvugo. Ihanganire gutukwa, Yesu nawe yaratutswe. Ihanganire kuburirwa, Yesu nawe yagize ate ihanganire akaga kurimo none ejo uzakavamo. Amen. Ejo uzakavamo kuko uwo baciyeho, uwo baneguye, uwo batutse, uwo bise dayimoni yagiye kuzimu azamukana ibisubizo byawe. Haleluya. Azamukana ibyawe nawe byarabifite. Wihangane imibabaro yirimo ejo ikamura ryambikwa umaze gukora iki? Umaze kuva mu mibabaro. Ikintu cyo nakwifuriza uyu munsi ni ukugira ngo wihangane imibabaro yurimo, wihangane ibigeragezo byurimo, wihangane ubukene bwurimo, wihangane uruvugo rwurimo, wihanganire kubura akazi kurimo uyu munsi. Ejo ni mu gitondo uzobona akazi ari Yesu ugize ute? Yesu ari uguhaye akazi. Haleluya. Yesu ni ufite byose, ngo umufite afite byose. Ngo umufite amukomeze kuko Yesu umufite afite byose, kuko yanesheje akagera ku musaraba akavuga ati byose birarangiye, nawe byaje byose birarangira, ariko umaze kuva muri ibi babaro. Haleluya. Menya neza yuko Yesu ashoboye byose. Icyo nakugira inama ni ukugira ngo wihangane ibyo urimo, wihangane uburwayi bwurimo. Yubune yararwaye ageze igihe cyo noneho aja kwishimisha urujo. Twumvishe mushiki wacu ukuntu nawe yishimaga ibintu byarakomeye, byari bikomeye, ariko uyu munsi wa none yaranesheje. Uyu munsi wa none Yesu yaravuze ati humura ndi kumwe nawe. Haleluya. Aramukomeza muri kore ngubu ni nyina w'abana, nawe yari incike atari kugira ate akareba kamwatese nkaka ngaka, ariko Imana izabayo. Haleluya. Imana izabayo irabazamura ikabashira hejuru. Imana ikakwambika izindi mbaraga. Imana ikakuvana mu mubabaro. Imana ikakuvana mu kibazo, ikakuzamura ikagushira hejuru, kuko yagiye kuzimu avayo aravuze ati byose birarangiye, nawe ndakuzamura, nawe urazamukuje hejuru. Haleluya. Ikintu cyo nagusaba gusa nuko kwihangana ukaba muri Yesu. Uri muri Yesu abafite imbaraga. Uri muri Yesu akagira itegeko, akumvira itegeko rya Yesu, akumvira nk'uko uri umusirikare umvira itegeko rya gisirikare, kuko uri umuhinzi yahinze akihangana, kuko uri umukinnyi yakinye akumvira itegeko rya koci, agakomeza kumvira itegeko rya Kristo, nawe azakuzamura azakugeza hejuru. Katurebe Timoteyo 2 ibice ya 2 na n'ubundi ibice 4 ku murongo wa 7 n'umurongo wa 8 tugiye gusoza turebe uwo mirongo ya Timoteyo 2 ibice 4 ku murongo wa 7 tuje kugera ku wa 8. Haleluya, haleluya. Ngo Paulo ngo yarwanye iki? Yarwanye intambara nziza. Uramenye wowe utaburi kurwana intambara mbi. Weho mu Kristo, weho musirikare wa Kristo, uramenye tekereza intambara zo kurwana nizihe. Uri kurwana intambara z'amagambo ngo bari kukuvuga ko bavuze Yesu wakwitonda. Rwana intambara nziza. Gira intambara zo kurwana muri weho ziba intambara nziza. Paulo ngo yarwanye intambara nziza. Yego, umenye ngo turi mu rugendo. Haleluya. Turi mu rugendo. Umukristo wese ahari abari mu rugendo rugana hehe? Ntabwo abari mu rugendo rugenda rutya, ahubwo abari mu rugendo ruje imbere. Abari mu rugendo rugana he? Rugana mu ijuru, aho Kristo yagiye ngo ndagiye ngiye kubategurira aho ndi, namwe muzagire muzabeyo. Ntabwo rero hazabayo abanyamagambo, ntabwo hazabayo rero abanyamahane, ntabwo hazabayo rero abanyampaka, ntazabayo babandi batayikurikiye itegeko rye. Abazabayo nabo ngabo. Yego. Haleluya. Ngo yarinze ibyo kugira ati ese none nawe uri kurinda ibyo kwizera. Ubukristo bwose ari wandi rukuburinda, urimbye bwa hari wandi rukuburinda, ubusore bwose wandi rukuburinda. Manza nibura umusore, manza urindira rya gisore, kuko rero rya gisore ngo bajana ubusore bajanikira bajana ubwiyungu. Reka Kristo ruzakunga kuko wavunikiye mu rugendo rwe, wavunikiye ku rugamba rwe.
ariko uteye kumva uteye kuvunwa nabi se ngo baguherane oya yego haleluya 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 ngibisiga ngo mbikiwe iki uwahuye n'imibabaro uwahuye n'ibibazo uwahuye n'uburwayi uwahuye no gukena uwahuye no kuburirwa uwo nguwo kubwa Kristo abikiwe iki abikiwe ikamba haleluya ni ubikiwe ikamba rero reka mu rugendo rwawe uteye kwambura haleluya Yesu Daudi akimara kugera kwa Ntuza akimara kugera kwa Abigayire kwa Nabali navuze ngo sinkavuga reka wenda reka ngavuge abonye namugire umugabo yari nyeshamba ari ku matungo ye yo kwambuye akayarye ko hishakiye iyo yarye yose Nabali ntabwo yagiraga ati ntacyo yakomaga ariko noneho Daudi we yari nyeshamba aramusaba kuneza aramwangira amaze kumwangira asigaye Daudi ati Nabali reka nze nkwereke niwanyigisha igisirikare reka mpaguruke arahaguruka aragenda haleluya umudamu uri kurwana intambara umudamu uri wahuye n'ikibazo akamenya yuko iziranyesha bazamara ibye arirukanka amaze kumva ubutumwa vuba na bwangu ati ye wakigabo twanyazwe nawe ntiwabimenya nyaboneka we kirahonga kiradandaje gusa amena ndenda kubwira yuko hari n'umukire utamenya gucunga ibye gucunga ntago ari ukuhagarara n'imbunda ngo uracungisha imbunda ahubwo ubicungisha n'ubwenge amena ubicungisha iki kera nabonaga muri aho bitaga Zaire abasirikare bamara kugira nko mu gace k'iwanyu ubwasiga umunyabwenge yaba afite inka cyangwa se yaba afite ihene agafata igisake kiza nanga inkone nziza akagenda yikurukurura yamara kugera hariya abasirikare nubwo babangana barya bahagaze ku Ntuza ku Rwego bapfa kubona mbega upfuye kuza n'ihene umuntu ayikuyikurura nawe muri imbere umva ngo ni gushaka komanda nta ugira ututambuke kuko ugiye kugira ute ugiye kurengera ibyawe amena nta muntu numwe uzakanegera ku muryango wawe umaze kugeza iyo hene imbere ya komanda ngo urayimujyaniye ngo umaze kumuhereza iyo hene nubwo ari umusirikare wo hasi wese azaje ahura nawe jambo mukubwa wawe inshuti y'iki kuko warengeye ibyawe ariko Nabali we yananiwe kurengera ibye ahubwo ibye bija guhirengerwa n'iki bija kurengerwa n'umudamu we Dawudi ati buraja guca nta kantu na gusa gasige mu rugo rwande rwa Nabali amena gira ubwenge Imana yaduhaye kugira ngo turindishe ibyayo turindishe ibyacu ubwenge bwayo ubwenge bwo yaduhaye nibwo tugomba gukoresha Nabali yagiye atyo singiye kumusubiza ku makuru ye ariko icyo ndi guho no kugira ngo intambara zuri kurwana urugamba rwuriho menya ngo urugamba nzarutsinda cyangwa se ruzansinda turuzagutsinda ufite Yesu turagiye reka dusoreze kuri Timoteyo 2:24 icyo nagusaba kugira ngo urwane intambara nziza urwane intambara nziza Kristo ni imbaraga zawe Patuji naguhaye ni 28 iyo ndirimbo nubwo ndafite indirimbo ariko iyo ndirimbo reka murimbo ibice bibiri wenda turi kureba iryo jambo ema oburi ko haturebera Timoteyo ya 2 na nubundi aho turi ni ibice 24 ko uragera kuri 26 ndi gusoza intambara yurimo niba hari intambara igiye kukunesha nakagusabye kugira ngo usabe imbaraga nziza Kristo ni imbaraga zawe fatuji ngaguhaye ngo bukubere byinshi wataneza fatuji ngaguhaye siganirwaho Yesu yicaye gutegere niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurusha niwe nzira kandi niwe
Haleluya. Yesu niwe nzira, ni uzakugeza ahuri, ni uzakugeza muri iyo ntambara, ayigukuremo ahereze ikamba ritangirika. Yego. Ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba iki? Haleluya. Umukristo ntakwiriye kuba iki? ahubwo umukristo akwiye kugira iki? kugira ineza hehe? Yego. Agakunda gukora iki? Yego. Akagira ate bagenzi? Akihangana, ari mu mibabaro, ari mu burwayi, akihangana, ejo azakira. Ihanganira ibikurimo, ihanganira imibabaro irimo. Uyu munsi wa none imibabaro nubwo ari myinshi, ariko zirakira, ejo irakuvaho. Yego. Agahanisha ubugwaneza, panagwanisha ubugwanabi. Hari nibishoboka abanyamahane, Imana nibishoboka, Imana nibikunda, nibura hanga ufite amahane nakagusabye gukihana, Imana igushoboze. Sinje ugushoboza, Imana igushoboze. Wenda niba ari wo kwihana, wakwihana. Amenye iki? Amahane muyareke, amahane yareke. Umukristo w'ukuri nuta, umukristo nyamukristo numenye ukuri, nugira ukuri, akagendera mu kuri, agakoresha ukuri, akavuga ukuri, akagendera akakora iby'ukuri. Yego. Haleluya, haleluya. Hari abantu basinda ibiganiro bibi, basinda amahane, basinda impaka. Ni kurya umusirikare aja kugenda akaja kunywa agasinda bakamufata mpiri. Harabo Satani yamaze gufata mpiri, waba ariho. Niba ari Satani yafashe mpiri, yahaguruka tugasenga Imana. Ni hari umaze kumenya yuko ari mu mutego wa Satani, yamaze kugwa mpiri, agafatwa mpiri, nahaguruka dusenga Imana. Niba hari uhari kandi niba ntawe, ubwo turi gusoza. Niba hari uhari yahaguruka, ubwo turi gusoza. Niwo Satani yafashe mpiri, akanya nake kugira ngo ahaguruke dusenga Imana. Niba kandi ntawe, ubwo turimo turashoje, ariko tumenye yuko kwihanganira imibabaro gutera gukora iki? Gutera kunesha. Mwenyine twihererane munsanga hanto hatara dororosaku babarendeje Amena. Amena. Ngira ngo turashoje kwihanganira imibabaro. Uko umukristo akwiye kwihanganira imibabaro, ntakwiye gutinya indwara, ntakwiye gutinya amagambo, ntakwiye gutinya uruvugo, ntakwiye gutinya ngo bamwanze, ahubwo ikintu cyo no kubwira no kugira ngo wihangane, umenye yuko nyuma yo kwihangana uzahabwa ikamba ritangirika. Nyuma yo kwihangana uzaba nkuriya musirikare wari rukurutu, akaba majoro, akaba liyetena, akaba koroneri, nawe akakora iki? Akazamuka grade. Namenya ngo mu bukristo bwawe ejo uragiye uzamuka grade, uhabwe ikamba ry'uwabikiwe nande, ry'uwabikiwe na Kristo. Ikamba ryo wakoreye niryo uzahemberwa. Ahemba neza ntiyambura. Yesu ahemba neza ntiyambura. Ni ukora neza azaguhemba neza, nukora nabi uzahembwa nabi. Icyo nakwifuriza no kugira ngo imibabaro yawe urimo none ejo iraza gushira, kuvunika kwa rufite uraza gushira, uhembwe neza, kuko ahemba neza ntiyambura. Imana ibampere umugisha. Murakoze.